Reba ibikweto ko gisa. I want Ngo nanjye problems nabanyabaka. always. Iki gikweto nagitegeye indege kivuye muri Kameruni. Ariko papa, nawe ntukanze, urabwira abashyitsi ngo bicare aha ngaha hasi. Ahagana wabakwiye. Oya, nawe genda atavura muze mbere. Mwana, wavuye he none ora? Yo gutembera. Gutembera? Papa, wowe wicara aha ngaha, urebe ko uyu munsi dufite abashyitsi. Abashyitsi ko utanambwiye ngo tubitegure, abashyitsi bameze gutya? Ese ntabwo uzi ko uyu munsi chéri wanjye ari buze aje kunsura ari kumwe n'ababyeyi biwe? Koko se? Ngagira vuba vuba tubitegure, nta kibazo, niba bari buze. Nyine haguruka umfashe. Si nguwo umukozi se? Ugera ubwire umukozi. None se wowe ntabwo wagira ibyo umfashamo? Reka reka, ndiso ndashaje sha, wazagira uzi kubabyara ukuntu biba bivuna. Uyu munsi se nta kintu tubakiriza? Iki kintu mu kabati birimo. Nyine ubwo nta kuntu, reka nigireyo. Sawa. Abagenzi banjye ko badatebuka ra Didi? I don't want peace. Abagenzi I bimeze want bite? problems always. Abagenzi ko badatebuka, Didi? Akaba abagenzi yoshe mugeze biyo kutaza wakinuwe ngo tugende, urabona imodoka itagutegereje. Naje, naje. Ahubwo si imodoka, reka manze negekewe. Kingaho ahubwo se ko ndaka akamodoka ari gato utaragakwirwamo ra? Imodoka yanjye murayikwirwamo nubwo ari mugihe ikibazo. Mwa muri kuriza abantu, mutebuka tugende. Uyu none tumari kunda akamodoka wazanye ari gato utaragakwirwamo njye nawe. Ni wowe urakagendamo, si wowe ugiye kunzanira umukazana se? Ahubwo cyicaremo ukumva umunyenga wako. None se Harundu. Kano kamodoka wakita ngo? Akaba akita Bugatti man. Ahubwo cyicaremo urumva ari imiyaga naguteguriye wawe. Didi, reka boss, twagezeyo, nushaka uvemo. Oya, nta byo kuvamo. Turakomeza. Kuruta yose ni ibyo. Bari mu nzira, barimo baraza. Ariko ubwo iyo modoka ndi kumva iri kuri banki, si bo baje buriya? Wasanga ari. We Kadogo, Kadogo, va hano. Karabe boss. Va hano, genda abantu bari kuri gate, genda urebe imodoka iri kuri gate maze. Mwe karibu cyasinye bari. Ubure twibahereze, ubanza umbwire, ubanza urebe iyo ari yo. Bose ni mbonye ari imodoka gusinza abayire. Ubonye ari imodoka? Ni imodoka. Abashyitsi bawe wabwiraga baje, umukobwa wawe. Wasanga ari bo nawe. Genda ubakingure Genda baze. nkingure basi. Genda ubakingure. Yinjire, muhawe karibu. Kingura imiryango yose, imodoka yawe idakubuka za porozi zikameneka sharame. Kingura hose. Wana ngiye buriya gake bashobora uzi ko ushobora kumva unabaza gusuka. Yewe, nta kibazo rwose, genda kugezayo. Ugiye kwavuga, ugiye kwavuga. Kita neza ariko urabona Reka ahantu nze wakwirwa. Mu gicucu. Shyira ahantu heza kandi hadahenga. Utajya kungwisha, ntabwo ndi bukwishyure. Shoferi, rega imodoka iba yahengamye, ihangane. No, no, no. Si gutya se ubu boss? Komeza ariko ongera utere rivansi tuzari imbere. Aha ngaha harahenga. Nawe rero bose, nawe uragora. Aho. Saha. Twagezeyo. Nari neza se? Ibi bintu ahubwo Neza avamo ngo tukarenge. twagezeyo. Twagezeyo. Iki ni iki? Iki ni iki? Imodoka nuko iba yiteye hano ku ruhande. Umva se, ni wowe, aba nibo bashyitsi wanzaniye? Ngira ngo papa ni aba ngaba. Ni wowe chéri wawe muri bariya mambere yaho wahereye hose unzaniye ibirara none iwawe. Iyo none urabona cyane cyane ari neza se? Iyi ni nje nda. Ibintu bita saa kintu. Meze neza, meze ute sohoka? Ashaka urabona ko meze neza. Kandi urabibona meze neza. Nawe se ugenda utakare nko muri cya nyine ubona. Look at this dude. Wait till you see that. Ariko umusore wanjye uyu munsi arakwiye nta gusiga. Nawe utarengera abantu. Kimeze gute? Sawa, nta kibazo. Mva vie. Fa dusuhuze na rwa rusaza wawe. Banza urutakaremo nyine. Manze amusuhuze papa. Izi bita gisaza. Igisaza ni icyatsi. Genda igisaza wowe Umusaza ushobora kuba wafunga umutwe. Haguruka, suhuza umuvuye mugenzi wawe wawe. Tujyane nkoshi, ntabwo nasuhuza ibisaza nkawe. Reba ibikweto kuri wowe mwambaye. Reba ibikweto ko gisa ngo nanjye n'abanyabako. I want problems always. Iki gikweto nagitegeye indege kivuye muri Kameruni, warunduwe ibivuye nk'ibi biba bya Ubundi nkamwe muje ngo gutwara umukobwa wanjye umuntu amubaha mwebwe mubahaye. Nutamuduha Sogokuru wanjye yazuka. Turakugereka n'inkoni nutamuduha nk'ubwo warunduwe. Komeza gusa bibiri no kunuka mbambana imbere, bibiri no kunuka. Ariko ubundi ubu nkawe ni wowe se w'umukobwa, wowe uri iki imbere? Ndetse urabona nasa nawe, reba ukuntu umwana wanjye uri kudasa. Ave, njye urabona rwose ibi bisaza byina aha ngaha ari ibintu bitazi irenga, ibintu bitazi ibintu bigezweho. Ubu iki gisaba, iki gikeshi cyawe urabona kigezaho, noneho banza ugire kino gisaba. Tugenda umwami muri abakwe tumwigizayo mwumve n'imbere. Twereka aho twicara ahubwo ugabanya amagambo. Dore mwicara aha ngaha niho habakwiye, hano hasi. Intebe zanjye nazo naba mwashyiramo ibihe. Ariko papa, nawe ntukanse, urabwira abashyitsi ngo bicare aha ngaha hasi? Aha ngaha niho habakwiye. Oya, nawe genda atava muze mbere ko mwicarira. Ubundi njye ndakeka runo rusaza atari naso. Oya, ni papa. Tugera hirya utanemereka. Ikintu cya mbere ngiye kukubaza, sibyo? Ndakumva. Iki kibazanye hano mu rugo iwanyu? Ni imihango y'umukobwa wawe. Imihango y'umukobwa wanjye ivuga iki? Ivuga iki? Mbese ntabwo ushaka kumushingira? Niyo namushingira, ntabwo namushingira ibirara nk'amwe. Ushaka kuzamwi Ngo waravuze ngo? Nakubwiraga ngo ushaka kuzamwigirira. I don't want peace. Mwigirira se umukobwa wanjye? Simfite umugore wanjye? Eh. Niyo namuhereza umuhungu, sinamuhereza abantu nkameze nkamwe. Reba ibi ukuntu muri ibirara. Njyewe rega ntabwo ndi umuhungu, ndi umusaza mugenzi wawe, ariko se Tugeze ibyo birenge kashawe ahubwo reka maze umuhungu wawe. Njye rwose mbaza gusubiza kiviyo. Umukobwa wanjye, ubundi bwa mbere na mbere mwahuriye? Aha rero nawe urabibona, icyaha cyawe twahurije aha ngaha hanze, usanga hanze kinsaba ko nyisohokana mu nzu, birangira njye nawe tumenyanye, soza numva nshaka kuzagitakaza mu mago. None se umukobwa wanjye uramukunda bya nyabyo cyangwa uramubeshya? Shavi, urakeka rwose njyewe ibintu ntabwo nawe nkubeshya, umukobwa namukunda pe. Uramukunda, ariko nkurikije n'ukuntu mwambaye, umukobwa wanjye ndabona utazamutunga pe. Rero ntabwo uyu mukobwa wawe yananira kumutunga, niyo wazana abandi batanu nkawe nabatunga. Ariko wowe na so muri ibirara, reba ukuntu mwambaye, wowe ukuntu wambaye, noneho wakubita hose we, noneho nimva muri poubelle neza mu ngarani, reba izi zose zitoraguye mu ngarani. Ntabwo ibyo ngibyo birenze abantu, izi nkweto ahantu yaza kuzi ko byagombye kuzitegerera indege 6 kugira ngo azigeze muri iki gihugu. Noneho ndebera, noneho zamere navuze, noneho kuri kimana mu ndebera, ndaza kubwira umukozi wawe noneho nyina za situwayi, kuko umwanda urabusize aha ngaha wonyine uraburengereye. Ariko wagisaza we, ko usuzugura. Tujyana igisaza ni wowe kwa gisa gusa n'ibyiso bibi. Duhe ininja yawe cyangwa uyiguma. Urumva ukuntu nsuzugura umukobwa wa gisaza we, ko gisa n'umutwe mubi gusa. Umva wowe wa muhungu, ubundi umukobwa wanjye bimeze bite? Ntabwo ibyo ngibyo birenze wa gisaza, njye rwose uyu mukobwa wawe ugomba kumujyana. Sha, urimo urashyiramo n'agasuzuguro, ndaguca umwana nyinshi cyane ahubwo. Izo uri buce zose ugomba kuzibona. None se ka tujye mu by'ingenzi. Umukobwa wanjye uramukunda? Umuhungu uramukunda? Nanjye ndamukunda. Okay, umukobwa wanjye rero yize amashuri meza amenze bishoboka, sibyo? Ngiye kubwira amashuri yize, niba wumva uri bushobore kuyishyura ukansubiza namwaye, kandi nanone ikindi cyongera, imyenda yambaye yonyine nayo irahenze. Umukobwa wanjye yize amashuri menshi, yize ayo hanze, yiga n'ayo mu nzu, kandi ikindi cyongeyeho yigishijwe n'abarimu batandukanye, yigishijwe n'umwarimu w'abirabura, kumva yigishwa n'abazungu byonyine, no gufata umweyo byonyine no kubura buno butaka nabwo ni umwarimu, uri kubyumva neza? Yigishijwe na banyamweru, ayo ni amasahani. None abirabura nakubwiraga ni amasafuriya, kubyumva neza? Ayo mashuri kandi, ikindi cyongeyeho umukobwa wanjye yitwa Mukobwa Jana. Izo nkora zitanga nyawe ntabwo zitanga. Izo ngizo ntabwo zabura abantu, gusa ikibazo ni uko ntazongera kubona izo dusangira mu nzu. Ngo uvuze ngo? Nakubwiye ngo uko ntazongera kubona izo nahiriwe. Nawe ushatse kumbwira ko inka z'iwanyu musangira? Ntabwo ibyo ngibyo, ariko ninjye wabivuze, ushobora kuba wumvishije nabi. Okay, ikintu ngiye kukubaza, uratanga inka cyangwa ntabwo uzitanga? Ikintu cya mbere ngiye ngomba gukora, inka ndazitanga, ahubwo ikibazo viye urazimpa. Nk'ijana siko kwirihabara koko, ni ibihombo, ni ibihombo, ni ibi twaba tuguye manka mwana wanjye. Ugomba kwemera tukazitanga pe. Nk'ijana. Murazitanga cyangwa ntabwo muzitanga? Uzasigara nta mabebe unywa. Mwana, ibyo ntabwo birenze. Ubwo wowe bakaraga utwo tubeba utwo duka, ubundi twitwarire icyana, nawe nzajya nkukubitaho agaturo wawe. Umufamu muri plafond ziruzuye izo ntubu ndazimukuntu. Urabizi, muri muretse ngo uvuze ngo muri mu ifamu, muri plafond. Mu famu ariko iki gisa ntawe nta renge cyiza, ibisaza by'iki gihe. Ase koko inka 100 urazemeye? Inka 100 nazemeye. Ase kabanza nkubaze, reba ukuntu wambaye n'umwana wawe niko shisha. Wowe umukobwa wanjye uzamwambika gute, wowe ubwawe utiyambitse? Ngewe rero kwambara ni uku, nta kundi. Umukobwa wawe noneho azajya yambara bigezweho, kumugurira inshuti akambara ku ibere rimwe, iyindi akayishyira ku jisho. Kandi igikurikiyeho, ibi ngibi mbona yambara, utu tuntu tw'utujipo tugeze aha ngaha, kwambara ikariso yonyine tukajya mu muhanda, nta bindi. Kumbero noneho ni ba sogokuru banjye ba kera. Ndatuma bahamagara banshakira abandi abakwe, kuko mwebwe ntabwo muri abakwe. Umukobwa wanjye azajya yambara ikariso yonyine, ayishyira mu mupira, noneho amasutiye bayambare ku mabere, noneho imwe aha ngaha, iyindi ku jisho. Ntabwo muhaye, ndamukwima. Shanga. Rwose mwazitanze, ndamukwima. Buriya ndumva ngiye rwose naho bigeze, icyaka kiranyishe, ndumva nshaka kwikururaho ku kayoga nkaba ninywera. Watuzanira akantu twatwinywera. Ahubwo si igihe nazi izuba ryamenyaga bankubita imbindi nkaba ndinyinyirira. Imbindi hariyo mwazanye, iriya modoka yanyu y'ikidaradara yo mwazanye ngo ni imodoka. I want problems always. Noneho wowe ngugura kuri akayoga hano, nta Bralirwa ihari, jya ku ruganda wowe. Hano ntabwo nshinzwe kugaburira abantu nkamwe b'imbobo. Watuzaniye si ibintu basi bidushyira muri furi. Ibi muri furi, mujye kunywa amata mu ngarani wanyu. Shavuye, numva rero ejo n'iki cyana twanakijyana, uru rusaza numva rutapfa kumuduhereza gutya, twicomokera abantu. Ngoki mujyane umukobwa, ujyane umukobwa aho kudakinisha no kuba wavuga ngo ujyane umukobwa. Hari igihe wabitindaho ugasanga viye aranakwishe. Ngoki umukobwa wanjye se ntabwo byemewe, umukobwa wanjye ntabwo bagarutse, wa mukobwa bagarutse. Yaba data we, mu inka ndazibuze, umukobwa ndamubuze. Ntabwo nzongera kubyara abakobwa, nzajya mbyara abahungu gusa. Noneho madamu nabyara umukobwa, nzahita mwirukana n'umukobwa we. Imodoka ngenda bacana cyane, wabonye ko mbanyizanye ariko ntabwo namusiga uyu. Ahubwo si shoferi nta kazi gafite, batwara. Iki kirenda dusuraho. Shoferi, hindura umuziki. Just baby.